Jaba Frank, icyuma cyayariye bambwiye ngo kiraba menshi. Mabuja wambabariye. Kamari wana wana waje kubiriye. Mabuja nari nishije. Ariko rwose nawe urakabije. Useme ko yari umusore mwiza mbizi. Umusore witonda sibyo. Ubu no kubugeza aho ngaho utarandagara nuko ari we wakubaye hafi. Wagize ngarundi ubugeza aho ngaho ugeze gusa nibyo mwitonda. Irene Raharis. Uwa mahoro. Kumbo no ufite ibikapu nk'umuntu uhunze. Nanje gutwara amafaranga yanjye na cano yanjye. Murayama cyane muyama ko numva utangarase. Cano? Cano n'amafaranga yanjye ngomba kubigomba gutamo hano. Urabona naje nje se. Mama wari hese. Mama wanje se mama wanje uramushakira iki? Nge icyo nkubajije nago cyumba. Chaka cano n'amafaranga ya. Bega ibirombe. Kamaro. Namatayi yaraje. Shiri, dahara twatugiye kuruhukira hariya sibyo. Abana hari ikibazo afite koko. Shiri reba hano ukuntu hameze harasa nabi. Ubu si turabikora. Shiri ndumva ngushaka pe. Ntabwo wabibonye kuva na kare. Oya, oya. Ntabwo wabibonye koko. Oya. Reba ukuntu hameze. Ntabwo afite dore reba rwose. Ubu ntabwo uri kubireba. Oya, oya, oya. Nta kibazo Shiri nubwo ari mu nyumba ati nta muntu tubona. Ubu hano hari umuntu ariko hareba koko. Shiri. Hase. Zikusiga hagaze birombe wayabonye yarebe wayabonye amaguru wayareba reba hajime wanjire ka ukubita pasteur wa panjuka za naro bataya abantu ngira banze mwereke ngwino bamwitse wamubonye ubitera wamubonye ye mwisina jaze n'uyu ngo yibonye satani nzima igenda namaguru harya ngo hagaze kingahagaze biro mujyamujyana iyo myuka mibi yiwanyu nta myuka mibi rwose ubwo ngiye kumusebya kujya bwange oyo sugomba bari ko ndi impfubyi ko nukuri uzimpfubyi ziri buri kino gihugu z'abasore batereta shamushaka mwahendura indisije kuko twara abavumbuzi nukuri mbabarira naye ndi impfubyi nta muryango ufite se ubujyamo oye na muryango mfite naye ndi impfubyi zashaka iki kurera ufite imyaka mikuru gusa mamba bari ko ndi impfubyi ko uri umwana se ngo ndakonsa waracukiranyije banderana naba onyibeshyo ako nawe sho kuri ndaya tubonanye bwa mbere utangiye kunkora kura iya nago ndi ndaya nje nje muntu witonda kuri no se yaruriranya nyagasani sha ntago ndi mawe rage ntago kubiti kumira binososo buryari ryo zimenya nje uzambona yuri yarugo nje ntago kubiti kumira kandi Ariko se hano ni mu kazi hano ni muri stock ba mu nzira ndebe umuntu aha ni muri stock yange ntabwo ufite uburenganzira bwo kuza winjiramo yawe wizanye hano uzi umuntu ukorera egera turebe umuntu muri kumwe umuntu ukorera nkorera boss okay katumurebe okay so sisi gamba ngo karaba eva gore papa ruhi ntabwo fero nambaye okay mada umva nago ndi madam nago ndi madam Uyita madam. Harime turi kundeba na. Urakoza amahirwe yo kuyambara akora he? Mabuja narine tuto isafra yari yuzuye. Si wa muri umuntu wawe si yimenye yari kumbabura. Ko nono ibi byo. Ase nono ibi byo nzabikiza he mana. Ubu muzajya muhora mu ntambara. Ngaho basire kanje kumureba. Vugane na wambwira impamvu itumye kugira. Mabuja nukuri banzize ubusa. None se rudomo. Mbona ufite ibikapu ibikapu nibyo kumaze ibikapu biratama amafaranga amafaranga avuye hehe amafaranga avuye rero hari umuntu waje adutwarira abakobwa ni bashiki banje
abajyana babwira ko azabafasha okay bashiki banje na abahanzi ababwira ko azabafasha bagako akabakorera indirimbo ariko izo ndirimbo zikajya kuri cano y'abana none yarahindukiye abana babana kubera na abana batoya nago bazi ibintu by'ibyo ngibyo dukebuka indirimbo yakoze azishyize kuri cano ye none rero ngiye cyo ncaka na musaza wabo ngomba kubona iyo cano n'amafaranga uko byagenda kose kandi ndayacyura iyo cano uvuga ninde wabafunguriye cano byatangiye gute cano abana na abana umuhari umuntu wabafashaga mu cyaro cano niwe wayifunguye ahubwo kuno uwo muntu yaje akoma ni nk'ibintu ngiye babyara nancanze nanukuntu ngiye nabona nabifata ukuntu yaje hajemo gwivumba gatanya nkabona abana bagiye tutanabizi bagiye gutyo ngo bagiye ngo za Kigali ngo ngiye ndashaka kureba uwo muntu ngiye ubizisane we nshaka kureba akambwira abo bana niba ari abase cyangwa ari abanyina kujya bafatirana ntago mbyumva neza cyane murakeka ko mugiye gutungwa n'amafaranga avuye muri hotel sibye na famiye n'abuzukuru bazaryaho kuko ndabizi uko abana bashiki banjye bafite impano kandi iyo mpano izadutunga twese seriye ibyo nkubwira ni ukuri ibyo nkubwira ni ukuri miliyoni 15 ndabizi neza ndazicyura uko byagenda kose ndayacyura imbere n'inyuma hano naho harimo umufuka tambwira ngo ndabura aho nyatwara nashake na kilo jana ndayatwaramo ibikapu bitatu ikigali ndabizi habaye za shitingi zigura ibihumbi bibiri nago gukuramo bibiri muri miliyoni 15 nkatwaramo nago ari ibintu bizangora uko byagenda kose ndayacyura uko wabifata kose ariko reka nkubaze ari nkawe ibyo bintu byabayeho wabyihanganira oya wabyihanganira ibyo ni ibintu byumvikana ngomba kuyacyura kuko ntabwo umuntu azaza ngo adufatirane ngo turi abanyacyaro iterambere ahantu hose ryarageze kuba dufite umusaza wacu perezida Paul Kagame ibintu byarakemutse nibyanga ngiye ndajya no kwa perezida igite ikirego nyitange ariko twe tubona ibyacu nabashiki bacu tubabone uwo muntu waje agafata abana akabagira abastari igihugu cyose kikabamenya no hanze y'u Rwanda barabamenye ahubwo nabarega ntago muzakomaho gute muzakomaho da ntago bishoboka bari abana ni abana ni bashiki banjye none ubwanjye nje nibyanga na mama zaza na papa zaza famiye yose none tuzajya adutunga ku ikofiye noneho kandi n'ubundi tuzavayo uko byanyana kose tuzaza bikemutse dukomaho gute yari yayagaruza okay naribi icyo dushaka afate abo indirimbo bakoze azishyire kuri cano y'abana narangiza akuremayo yabatanzeho adusubiza abana bacu n'amafaranga asigara ariko byo kuvuga ngo abana barakomeza bitwa abana barene reka nago bigomba kubaho ntago ibyo bintu ngiye mbyemera ariko nk'ubu ngubu nubwo ubona ndi umunyacyaro ubona magazine ubona iterambere ahantu hose ryarahageze nanjye uko magaze mu cyaro ubona ngiye Kigali ngezeho ntago wavuga ko ndi umunyacyaro ahantu hose byaje kwemera ntago rero nanjye ibyo byose abakorera natwe ubu twabonye igishoro byarakunze ntago byavamo umwanzuro wo kubakorera kandi yararangije kubagira abastari umutabi bakoreye mbere ya ibyo ngibyo ndabyemera yarabibakoreye ariko ikintu cyose cyabiteye nuko yafashe indirimbo z'abana akazishyira kuri cano ye kandi ibyo ni ibintu tutigeze dusezerana ntago byari mu masezerano twagiranye niba rero bitangiye kujya kuri cano ye urumva yahinduye amasezerano twagiranye ntabwo ibyo bintu ari ibintu yagakwiye gukora bariya ni abana uko wabibabwira kose barabyumva kuko bakeneye iterambere imbere yabo babona buri kimwe cyose rinabi akibakorera ibyo bya cano ntabwo bazi iyo biva n'iyo bijya bo babona bakora indirimbo bashaka inkweto nziza akayibagurira bashaka ikote ryiza akaribagurira akabafata gutyo ntabwo rero ibyo bintu twe tubyemera natwe twaje kumenya uko bigenda
natwe tuzabyikorera nibihagarikiraho ngaho niba tudahinduye amasezerano ngo abana basubirane cano yabo nako twe tubyemera agarusha umugabo wanjye kwitonda asugombo bariko ndi mfubye ko nakubwiye ngo impfubye ni nyinshi muri iki gihugu cyamuze oh eh tumaze kubavumbura rero uzashaka indi sije dukoresha kuko nta nubwo nta naho byankora uranka ati singuka ati singiye gukurema singiye umukobwa wanyuma ku isi uzashaka sindi n'umukobwa ati madam ben nundi munsi ndanakwiye ukore nyine nta kibazo ariko nushaka uzabitekerezo cyangwa nabyihorere nacyo nyine reka turebe umugabo wanyishyire nitahire ariko sese ntabwo nyobora nawe ndabona ufite ibibazo okay thanks.